Wundi Soma P Ive, ndagira ngo tumwakirize amashyi menshi, umwe rukumbi mu Rwanda. Ndagira ngo twakire kandi baze, ni umwe rukumbi, ninde? Ishimwe arazwi, ntabwo tuvuga tumuvuga, ni Ishimwe, ni umwe rukumbi muri iki gihugu. Ndagira ngo kandi twakire pianiste, turahera kuri nde? Amani, amashyi menshi kuri pianiste Amani. Uwa kabiri ni Kevin, the one and only Kevin, turakwakiriye cyane muri iki gitaramo. Ndagira ngo twakire umupianiste wa gatatu yitwa Peace. Peace, mwatanze ayo mashyi. Aba n'abakozi b'Imana baba barakoze kugira ngo bagere kuri uru rwego, bakore ibintu bikomeye nk'ibi ngibi, ni uko baba baratanze amafaranga bakajya ku ishuri, baba baraye amajoro, baranasenga. Abantu bazi ko abacuranzi badasenga, bite byabo, kandi bakora ibintu bikomeye. Tugiye kwakira Korali Amahoro, igizwe n'abaririmbyi benshi cyane, ariko ngiye kuvuga abantu bari buririmbe indirimbo eshanu za mbere bagiye kuririmba. Chorus iraza kuririmba n'uwitwa Ansa, kuririmba n'uwitwa Amen. Indirimbo ya kabiri iraza kuririmba n'uwitwa Deborah. Indirimbo ya gatatu iraza kuririmbwa na the one and only Dirigeant Juvence. Yes. Indirimbo ya kane iraza kuririmbwa n'umuntu witwa Esther. Indirimbo ya gatanu iraza kuyoborwa n'umuntu bita Deborah na Juvence. Urumva iyo korali itaraza kuba ari nziza cyane. Ubu ntabwo twabategura ibintu byiza, ntabwo mwakongera mugakomera Imana amashyi. Bagomba mugahaguruka twakira Korali Amahoro duhagaze, ko ntacyo bitwaye, ntabwo bica amasaha make tugiye kumara hano. Turahagarara umwanya munini twakira Korali Amahoro, turishimira, turyoherwa n'izo ndirimbo. Abo bantu bose abatabazi baraza kubakunda, baririmba neza cyane. Imana irabahamagaye n'igihe cyabo, ntacyo bitwaye, ni ukuri ntacyo bitwaye. Telefone yanyu hejuru ubu, kandi mu kanya waza kuvuga ngo barayibye, wanze kuyizamura hejuru ngo twakire abakozi b'Imana. Ngabo bashe, ngabo bashe, ngabo bashe, ngabo bashe, ngabo bashe, bambaye neza cyane, barasa neza. Tujyane izi telefone gutya, twongere tugarure gutya, tujyane gake gake gutya, twongere tugarure gutya, twongere tugende gutya, tugaruke gutya, twongere nanone. Ndi kubona abantu batacanye telefone kandi muri kutwicira protège rwose. Muzamura amatelefone yanyu hejuru, birasa neza, birasa neza, bifite isuku. Imana ibahe umugisha. N'ubuhanuzi turi kubaturaho kumurika, bakamurikira isi yose, baba umucyo umurikira isi yose. Korali Amahoro haba mu Rwanda ndetse no hanze, bamenye ko Imana yabahamagaye, kandi iyi soko y'urukundo tuvuga ni Kristo, niwe rumuri rw'isi, niwe rumuri rw'iteka ryose, niwe wabahamagaye. Haleluya, haleluya, haleluya. Korali Amahoro turabakiriye, turabishimiye. Dukomeze tuzunguze aya matara, ni ikimenyetso cyiza cyane, birasa neza, ni byiza. Imana ibahe umugisha. Abacuranzi bajya bakoraho gake gake, bambaye neza cyane. Ikintu cya mbere turi kureba abantu batacanye telefone, turi kubabona, muzamure, ntabwo bigoye, ntabwo bigoye. Ntimurambirwe, ntimurambirwe, ntimurambirwe. Barimo barabikunda, nabo barishimye, bishimiye uko mubakiriye, bishimiye uko bageze kuri stage. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Ngaho nimumanure amatelefone, tujye kubatunga ibiganza, tuvuge ngo Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha inshuro eshatu. 1, 2, 3. Imana ibahe umugisha cyane. Ngaho nimwicare. Ndagira ngo Korali Amahoro kandi nawe Amahoro, muraho, muraho, muri beza, niyo batacana amatara muri kumurika, ni ukuri kw'Imana. Ndagira ngo murambure ibiganza byanyu mushimire abantu baje gutarama nabo mu mugoroba. Nawe murakora gutyo inshuro eshatu. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha. 1, 2, 3. Amashyi, tubakiriza amashyi menshi, bambaye neza, barasa neza, ni beza cyane. Abantu bashaka kureba modeli iyo ari yo yose, waba ubyibushye, waba unanutse, waba uri muremure, waba uri mugufi, uri beza cyane, uri beza cyane, so much. Fadoni, how are you? Fadoni yaragraduatinze, ikibura ni uko yambara impeta, ariko mu izina rya Yesu muri live recording, indirimbo ya mbere izasohoka, umusore uzayibona azayikata Fadoni. Turabakira Korali Amahoro. Imana yabamugisha mu izina rya Yesu.